ikintu ino hijabu uri kumbwira ngo irambereye yari inkoreye iki la ilaha illallah la ilaha illallah asi ibi muravuga ni biki koko nako shaka ibyo bitambaro bya nako zakora ibyo bitambaro byawe ai gukorera amafaranga kukubwira ngo ukuremo igitambaro wambara kamini bigutwaye iki turi mu gihugu cy'abantu tudahuje ukwemera benshi ni igihugu tugomba guhura n'ibyo byose imana irabizi ko tugomba gukora tauba allah adusaba kwihangana asabura ala al-adha fi ibibazo uhura nabyo kubyihangana ubuzima buroroshye takuwa hahuna aho kugira ngo mwumve ikibazo mfite tugishakira umuti mugiye guharira muri gutonga si papa wawe walahi haji ntabwo yagafasha isha kuri haje gomba kumenya igihugu tuvukamo hangano rusigaye byarancanze neza mu gongo bwanjye sinzi niba umugore wanjye ari umugore wanjye niba ari umuntu umva reka ngo wallahi niwe wicanga ai niki kintu kizima cyari cyatumye wumva yuko ugomba gukuramo icyabu kajya mu nzira n'umuturangaye gusa isha nta kintu azongera kunkuraho habe niki na kimwe ntago twemerewe ko umwana w'umukobwa hijabu ni kibazo akuramo hijabu hijabu ugomba gukuramo icyabu kajya mu nzira n'umuturangaye gusa